Muhaye ikaze nanone kuri Banse de Life TV. Uyu ni wa mwanya mwiza mumenyereye tugezeho ibiganiro bitandukanye. Kumwe nanjye Dorothe w'impuhwe. Ngira nti gira ubuzima kandi kwirinda biruta kwivuza. Turakomeje mu byigisho byacu byiza kandi nkomeje kubashima mwese ukuntu mukomeza kubana natwe n'ukuntu mudushyigikira. Abantu mukomeza kuduha comments, abatubaza ibibazo, abaduha ibitekerezo, abantu kwandikira muduhamagara, abantu mudukora like, abakora share, abakora subscribe, n'ukuri n'inkunga ikomeye mwa muduhaye. Kandi nkomeza no kubasaba kugira ngo mukomeze kudufasha gusangiza ibi byigisho abantu ubona byagira umumaro kugira ngo babone yuko turimo gukora. Abantu benshi bazi yuko nagikora kuko batambona. Ariko nyamara muhumure, igihe gitoya rwose nzongera gukora ibyigisho ngaragara. Hari abantu benshi bambwiye ko bibabangamira kumva ibyigisho batandeba. Ariko rwose bizashoboka kubera Imana. Rero nanone niba uri mushya wadukorera subscribe. Video ni kunyura ukore like rwose nta kibazo. Kandi ukomeze kuduha ibitekerezo muri comments. Reka dukomeze kino cyigisho cy'umuryango. Tugiye kurera hamwe ikintu gikomeye, ikintu kimwe cy'ingenzi ushobora kuraga umwana wawe kurusha ibintu byose uzibibaho. Uzajya wumva ababyeyi benshi bakunda gutekereza ubuzima babayemo. Akavuga ati iwacu twari dukennye, nitwaryaga, nitwabonaga ibi ngibi, nitwambaraga inkweto, nitwabashaga kurya ibiryo mu gitondo, saa sita na nimugoroba, nitwagiraga ibikinisho, twahoraga twivuruguta mu byondo, twubaka inzu zo mu byondo, dukora ibidurugumu, dukora inzu zo mu bikenyeri, mbese ibintu nk'ibyo ngibyo. Ugasanga umubyeyi ntago bimunejeje. Akavuga ati jyewe mbyaye umwana namugurira ibintu by'akataraboneka. Njyewe nimbyara umwana nzamugurira ibintu byose ntaguriwe n'ababyeyi. Rero nagira ngo muhumuke, mukanguke, mwumve bino bintu. Niba ugiye kugurira umwana ikintu, banza urebe ngo intego ufite z'ubuzima bwe ni izihe. Urashaka kumwigisha iki? Rero wigurira abana ibyo utaguriwe, ahubwo korera abana bawe ibyo utakorewe. Wewe ufite abana batoya cyangwa se nawe ugishaka uteganya kubyara, kikigisha ugiha agaciro. Igisha abana bawe ibintu utigishijwe. Ibintu byose birasaza ariko ubwenge bugumaho. Ayo ni amagambo uriya mu kinyoma filime witwa Bruce Lee yigeze yavugaho. Ni ibintu byiza kwigisha umwana ibintu bizamugira umumaro mu buzima bwe, aho kumuha ibintu bizakuza irari rye. Niba ugiye kumugurira igikinisho, ntawe ukubuje kumugurira igikinisho, ahubwo se ibikinisho ugiye kugurira uwo mwana ni ibyo gukora iki? Hari igihe ugurira umwana ibikinisho bimeneka akaba ari amafaranga upfushije ubusa. Nakugira inama ngo ugurira umwana ibikinisho utangire unamwigisha hakiri kare. Uyu munsi uzasanga abana dutangiye kubigisha bafite imyaka 10, 12 gutyo bazamutse, bageze mu gihe cy'ubwangavu cyangwa se ingimbi. Ariko nyamara umwana wumva ubasha kumwigisha. Niba wumva ushaka ngo umwana aziga igare, wimugurira igikinisho cy'igare, ahubwo mugurira igare mu rugero rwiwe, utangire umwigishe gutwara igare. Wigurira umwana igikinisho cy'imodoka agenda akamenagura hariya, ahubwo mwigishe mugurira imodoka y'imwe y'igikinisho y'abana ariko ibasha kugenda, yicaremo umwigishe gutwara iyo modoka. Mwigishe guhambura iyo modoka, arebe ibintu bigize imodoka, umwigishe kuzaba wenda se umumekanisien w'amamodoka. Niba uguriye umwana ibikinisho by'inzu, wigurire umwana igikinisho cy'inzu, ahubwo mugurire ibikoresho utangire umwigishe guteranya ibintu bivamo inzu. Ibyo ni byo umwana akeneye. Rero ikintu ubasha kuregwa umwana wawe nta kindi n'ubwenge uzamuha, ni ukumuhereza ubushobozi ukamwigisha ibintu azagira bizamugira umumaro mu buzima buri imbere. Niba ushaka ko umwana wawe azamenya ibijyanye n'amafaranga, nuko uba ufite business nawe ukazamuraga iyo business, umwigishe hakiri kare uko bakora business, mwigisha ibijyanye n'amafaranga.
uye cy'amafaranga bayabona uye cy'amafaranga bayakoresha neza ye kuzapfusha ubusa ntuzigera uha mwana amafaranga yirwa ataguza amafaranga ajya kugura amabombo ajya kugura amabiswi ajya kugura imigati ibintu nk'ibyo ngibyo ibyo nubuhaza irari ryiwe mwigishe kwa amafaranga bayabona bayakoreye niba ushaka kuha mwana amafaranga nakora kantu namara kukarangiza umuha amafaranga mubwire uti umuntu abona amafaranga ruko yakoze bizatuma akunda gukora kugira ngo abone ayo mafaranga kandi noneho mu burenganzira ayo mafaranga wamuhaye niba ari kujya kugura uwo mugati abasha kurya umugati yawiguriye nubwo nawe ujugura imigati ariko umwigisha isomo ry'uko akenshi amafaranga umuntu yabona ruko yakoze rero ikintu cy'ambere waraga umwana n'ukumuraga ubwenge n'ukumuraga business yawe ukamwigisha hakiri kare kubera yuko mu bintu byose utazaraga umwana ninzu utuyemo ukodesha iyo upfuye bamwirukana mu nzu na nyina cyangwa na se niba ukora akazi uhemba umushahara iyo upfuye baragusimbuza ibyo bintu ugomba guhora ubizirikana rero igisha abana hakiri kare nta mwana utakwiga niba ushaka umwana umumenyesha kwiga umwigisha iby'igikoni mwigisha gifite imyaka 2-3 agufashe guhereza ibintu mu gikoni atangiye yige gukata ibintu kandi atitema atangira amenye ibyuma bityaye bitema none umwigisha yuko abasha kugikoresha neza kandi kitamutema umwana akeneye kwiga hakiri kare naburindiriza kuzashaka kwigisha umwana yaramaze gukura ndetse nawe afite undi murongo we ashaka kugendamo uyu munsi ababyeyi bakunda guhangana n'abana babangavu n'ingimbi kubera iki bashaka kubigisha ibintu aho kuba barabigishe kirya gihe kera ari batoya babasha kuba bakumvira abana b'ingimbi abana babangavu n'abana babageze mu gihe cyo kutumvira rero nshuti mukundwa w'unkurikiye nushaka kurega umwana ibyiza murega business kubera yuko n'umwigisha ko bakora business ubaye udahara azayikora n'umwigisha ibintu bijyanye n'ubwubatsi ubaye udahari azabikuriramo kandi abikunde nushaka umwana azakina umupira tangira umwigisha umupira hakiri kare ari mutoya mu myaka 2-3 umwana abasha kwiga ikintu nushaka umwana aziga koga mu mazi tangira umwigisha koga akiri agahinja umushyira mu ibasi mutuma arerembamo ubundi ujye umutwara mu bizenga umwana mutoya wese abasha kwiga uyu munsi abantu benshi bagira ibibazo mu mashuri kubera iki batinze kwiga ibintu byose umwana yize hakiri kare arabifata kandi uko arushaho gukura akabikunda bigatuma rwose aryoherwa n'ubuzima akaryoherwa no kwiga rero nshuti mukundwa w'unkurikiye uramenye ibintu rero urimo uyu munsi kubiba nibyo uzasarura ibyo utera uyu munsi uzabisarura ku mwana wawe ibyemezo urimo kumufatira uyu mwana uyu munsi mu myaka 10 iri imbere uzaba watangiye gusarura ibyo wabibye kuri uwo mwana niba umwana nta kintu wamwigishije mu myaka 10 ntabwo azabakorwaho ntabwo azabayumva rero fatisha umwana akiri mutoya umwana atamwiterura kandi akaburiye mu isiza ikajya kaburira mu isaka ikajya kabonekera mu isakara rero fasha umwana wawe umurage ubwenge umurage business umurage ubukorikori umurage ibintu byose azakenera mu buzima bwe uri imbere n'igihe uzaba udahari azabashe kwibeshaho rero nshuti zanjye kwirinda biruta kwivuza ese hari ikindi kintu ushobora kwambwira mu byo ntavuze cyangwa muri comments niba umushya kwica no kura like kura subscribe cyangwa sabone kandi ukomeze gusangiza ibyigisho inshuti n'abavandimwe igiciro kubana namwe mwe nawe dufotoye wimuhwe nawe ubutaha muri video ikurikira bye.